nkiri gatoya menye iby'urugamba rwo kubaka u Rwanda nkumva nza gusanga unganirire mbe mutware nkanjye unshikize narize nseka umunsi menya ko wankunze rutaremara uri rudatsikira bwiza rw'Imana uri rutagamburuzwa urumva ko nkuzi nakaririmbo kanje ahubwo reka tugasubiranemo kugira ngo ngafate nushaka tukabyine Habari. Kiri umugabo. Kandi girasa. abantu bakuru benshi baba muzi kuganira neza gutebya ariko ibyacu abubu ni ugutongana umwana ushaka kuntonganya nta kintu n'ibiryo bari ugutonganya reka noneho dutangira ikiganiro ku buryo navuga ngo burambuye twamaze kuhagera n'ubundi mwaduhaye n'ikaze twishimiye ko mwaduhaye ikaze yaba ari ku ruhande rwa Clarisse Karasira na Isibo TV muri rusange kugira ngo dutangire tuganira. Clarisse niwe ngiye guheraho nk'umushyitsi ubyakiriye ute kubona urugwiro umusaza kwakiranye? ndishimye bwa mbere guhura n'umuntu nkunda noneho icyubahiro nkawe ndabashimiye. Hanyuma rero nanjye birantunguye ntabwo nari nzi ko ahubwo ari we ubizi ariko ni kwa gutungurana kwanyu rero ndishimye. Urishimye. Hanyuma noneho ngaruke ku ruhande rwa Honorable Tito, mu rugo rwawe uduhaye ikaze ubonyemo na Clarisse Karasira nkibivuga ubwa mbere bwo yabanje kuvuga ati ibyo bintu menya bitari munakunde. Clarisse Karasira umonye nk'umukobwa umeze nsanzwe muzi namubona nsanzwe muzi ku bare ni umuririmbyi ni umusitari yarazwe araririmba ndetse hari n'igihe ngira ngo ni wari umunsi w'abasirikare bari baje kuririmba yaririmbyeyo Marereza Magena arababaye kuko ntahawe igihe gihagije ngira ngo ahabwa n'indirimbo yaragihimba ngo itaryoshye nk'iza kera uretse amagambo numva bimbabajemo gato urumva ariko ni bya bintu banyuzagamo abahanzi benshi banyuramo kugira ngo ntabwo banamuretse ngo atoranye n'indirimbo ari buturirimbire ariko nuko nari maze igihe numva za YouTube zari ziriho urumva sinari mbizi birashimije cyane ariko byonyine umusitari araje aje kureba umuririmbyi uzwi n'isi n'ubutaka kaza kureba umushenzi nkanjye yego agasaza kibereye iyo ngiyo kaburiye mu ahantu ho muri ibyo bice bya za Kanombe ntabwo wari utaragera no muri ibice bya Kanombe nibo baba oya turabaturanyi hano hirya ku muryango hano i Rusororo ku Rusororo ngo ni kure aho ngaho utuye hagezweho yego. Hanyuma wenda turacyari no muri igihe byo kwibuka urugamba rwo kubohora igihugu. Clarisse Karasira amwe mu mayange wamuciraho we mu babiciyemo igihe kinini ndetse by'umwihariko n'abantu benshi iyo baje hano ntekereza ko
kimwe mu biganiro baheraho barakubaza bati byari bimeze bite, amwe mu mateka waganirizaho kuri Clarisse Karasira. namubwira gusa Clarisse ko nabonye umwana witonda ubwo ntiyabajije n'abandi ariko yageze noneho ku isoko urabona ko yarabaje ku isoko ntawe nabonye avuga ko baganiye na perezida. rero abanyamakuru basigaye bakora ibintu hari n'ababeshya bagashyiramo umunyu ntabwo ariko byagenze se cyo kora nigeze kuririmba aho ari ariko ntabwo twaganiriye barabeshya nuko yaririmbye aho yari ari gusa mbona ubwo rero nari nzi ko abanyamakuru bavuze yuko ngo nabisomye mu ntuza muri za YouTube niba ari sinzi ikintu niba ari internet nabisomye urumva ne kuba nk'umuntu usanzwe umwikundira umukurikirana wabonije aho yanditse izina rye ukajya kureba nibwo nayibonye kuntu ubu se urashaka kumenya iki se wanyibarize reka nyibarize noneho nshaka kumenya ku bijyanye n'urugamba rwo kubohora igihugu umutima urumva abenshi barurwanye bari urubyiruko ni iki kintu cyabasunitse gukomeza kurwana nubwo bitari byoroshye hari imbogamizi nyinshi indangagaciro mwari mwifitemo zatumye mutasubira inyuma urumva nuko burya nubwo urugamba twatangiye muri 90 ariko na RPF yatangiye muri 87 ariko twaratangiye muri 74 icyo bitaga RANU Rwanda Alliance for National Unity yatangiye muri 79 abantu batangiye impunzi bibaza ariko nibite ibi bintu bizagumya bitya ko nta kivugwa ku mpunzi z'abanyarwanda nta gikorwa ni hatangira RANU iratangira niyo twari turimo ariko RANU isigara irimo abantu baba intellectuel urubyiruko abanyarwanda bandi batisangamo urubyiruko rutarimo hirya no hino muri 85 icyo gihe nari Burayi naga mu Faransa nibwo muri Congrès bavuze bati twakora iki kugira ngo RANU ibe dynamique ye mu bantu benshi kure urumva abo bayikoraga bagara abakozi inama akazigira nimugura bavuye ku kazi ibindi bakabikora kuri weekend urumva burya rero hatarimo kwitanga nibwo batubajije twandika abantu ba propose ibibazo cyakorwa muri 86 kampani imaze gufatwa irangira ndaza nje rero abandi barone nyine twabana baramubwira bati rero hari ibitekerezo banditse icara aho ngaho murebe ko mushyira mu bikorwa ubwo ariko abaranzi cyambere bankuye ku kazi aho nari ndi mu Faransa bambuje no gufata n'akandi kazi aho ngaho muri Uganda noneho twebwe none bashaka abantu bane tucara ni kuki uko twakora ibyo twakora kugira ngo tuvugure no tuyigire cyambere umuryango w'abanyarwanda bisi wose bisangamo kandi ufite urubyiruko rubikorerwa rwinshi rurimo ubwo turabitekereza nyuma twandika za dokima enye zirimo imigabo n'imigambi ya RPF n'iryo zina ubwo nibwo ryafashwe n'imigabo bese intego zayo conduite zayo ibyo bita structure zayo ko zizakora n'iki hanyuma rero hari n'indi itaragiye ahagaragara iyo twitaga Ocean Z igihe ibindi byose binaniranye urugamba nicyo cyatwitaga Ocean Z icyo gihe noneho biranemerwa noneho RPF yitwa RPF dutangira RPF none cyabaye rero ko ari ukreya aba cadre politique bitanga mbese kuko twari twatangiye twitanze
bitanga ko tuvuga ntago abantu bazajya bari mu mirimo yabo yindi ngo bazagira ko abantu bagomba kwitanga kuko hari igihe bizadusaba kuhaguruka twese tukitanga kwitanga bitukwiye gutangira mbere ubwo niko gushyiraho politike tuzana abajeni tubigisha tubaha impuza filozofi impuza siyansi politike n'ibintu histoire y'u Rwanda noneho na metodologie yo gukora wakora ute wakora organize ute na metodologie na code ya conduite uko witwara uko murangiza ibibazo ibyo kwinenga constructive criticism critique iri constructive abanyarwanda baragusasa inzobe uko byitwaga hanyuma ibyo rero noneho kadere tukabohereza bakakora baza twongera tugereza workshops nibo rero batangiye baritanga bose buriya abari ku rugamba benshi babanje kunyura aho ngaho urugamba rutangiye bajyaho uretse ko hariho n'abari bari mu gisirikare noneho n'abari mu gisirikare cya Uganda nabo tangira kwigisha nabo politike babonye umwanya kuko akenshi babaga badafite umwanya bari ku ntambara ruguru nyuma igihe kigeze ariko icyo gihe twubaka inzego aho abanyarwanda bose bari ndetse no mu Rwanda genda zubaka izo mu Rwanda zabaga ari ntoya kuko seri yagerwaga n'abantu 5 bikatagomba kurenga kuko hari rwasiriwe bamenye kandi abo 5 akaba ari bamenyana ntibagira n'abandi bamenyana yewe ntamenye n'inzego zo hejuru urwego rwo hejuru umuntu umwe akaba ari wabamenya uzabizana nyuma rero tutya gutera rero abo benshi bo muri abo bandi kadiri n'abandi nabo urubyiruko twari twagishe nibo bahagurutse baraza bafata intwaro icyo bamazaga rero ni indangagaciro yatumye mugera iya mbere no kuba barinjiwemo no patriotism gukunda igihugu cyabo n'ibyo byose twigishaga n'ibindi kumva ko agomba kugiharanira akakirwanira iyo niyo ntuza ya mbere indi yari igize niyo kumva yuko uretse gukunda icyo gihugu ariko kumva yuko ugomba kuba resilience kuresista kugeza igihe ugereye ku ntego yawe indi twari twarinjiremo niyo kuvuga ko ukwiye gukora ikintu utaplanitse utashyize muri gahunda kugira urebe icyo uzakora n'iki ariko hari n'izindi twigishaga ariko icyo zindi twabinjiramo nizo zagiye zigiye kutarambirwa no gutegura neza nibyo byagarimo bariko bakaba bafite n'izindi ariko izo nizo za mbere zakoraga nizo zadufashije bo twafashwe n'ibyo ariko noneho yuko bitewe no kugira abayobozi beza umuyobozi mwiza uyobora neza urugamba bagatsinda nabyo ni ikintu kinini kugira ngo Clarisse ashire ikibazo cyane yego noneho tugiye ku cya honorable nawe araza kubaza Clarisse we ni umunyamuziki ubwo byinshi biraza kuba n'ubundi bifitanye isano n'umuziki umuziki naraherega nigeze kumva nagiye mwumva muri za YouTube ko yatangiye kurimba ari umunyeshuri ariko noneho ngira ngo abinyibwiriye atari byo nasomye yatangiye kujya uririmba uri n'iwanyu nyuma wakubonye n'intuzuriya wari procureur ntuzuyu ninde ale mukuru arinda burya turaziranye i Burayi bandatuzi i Burayi n'umujyanye n'abanyirabukwe i Burayi muri Bubiligi mukuru arinda ibyo ni nagiye mbibona kuri mune hanyuma nuko nabyize bakubaza kuba musezeye kuko wari ufite indi gahunda wari ugiye gukora kandi ko yabyumvise neza
siko munkurikirana kuko murakoze. nyuma yaho ariko narakubuze sinzi aho wagiye. Oya, nyuma yaho ndahari ndetse cyane. Ibyo warumbajije natangiye kuririmba. Ubundi ibi bintu byacu byo kuririmba aba ari impano umuntu avukana, ahubwo akaririmba ari umwana akivuka. Hari indirimbo mfite yitwa Ubuto ivuga ngo, hari aho ngira nk'avuga ngo ubari ikirezi mundi mbuti ndiriraruga mbindangarwa ingoboka rugamba n'inararibonye. Nanjye natangiye kuririmba ndi mutoya cyane, kugeza ubu ngubu ndi ndahangarwa. Gusa kubikora bihoraho nk'umurimo nkora nabitangiye 2018. Nkora indirimbo zanjye zamenyekanye, ndi njyenyine, Zagira neza wigendere, zitwa za ntizagushuke, za Rwanda shima Imana. Nyuma rero ubwo nza guhura nawe turakorana, nyuma rero nza kugira ibindi bintu bituma njya mu yindi gahunda, nkomeza gukora umuziki kugeza n'ubu ngubu. Nanjye ikibazo cyanjye ndagisubije. Hari icyo nshaka kukubaza. Ikinyarwanda cyiza n'amagambo meza na nyogokuru niwe mwajyaga muganira cyangwa ni impano wifitiye? Ni impano nkesha u Rwanda no gukunda ikinyarwanda cyane, kubera yuko niga mu yisumbuye nakundaga ikinyarwanda cyane. Ndibuka niga mu cyiciro rusange cyitwa troncome, kumwe bazaga guhitishamo abana ngo muziga iki. Nabwiye abantu ko nziga indimi n'ubuvanganzo kuko nabikundaga cyane. Bamwe bakanseka bakambwira bati ibyo nta kintu bizakugezaho. Ariko ikinyarwanda naragikurikiye cyane nkagikunda. Ni ryo somo nize nkunda, nkumva nejejwe no kuvuga ikinyarwanda, no kumenya ikinyarwanda, no kumenya ibisigo, ubuvanganzo, ingeri zitandukanye. Ndagikunda rero, nacyo kirankundira kuko nabonye ururimi kugira ngo urumenye neza bisaba kurukunda nk'izindi ndimi. Indirimbo ya Clarisse wakunze cyane zose urumva nagendaga mukurikira indirimbo yakoze nkongera nkayumva bikananyibageza kugaruka kuri za zindi za mbere. Ahubwo mu mutwe wanjye nkamwumva nkareba aho arahabyina, hari aharirimba yakenye yiteye, aririmba ari mu bitete birebire, hari n'aharirimba ari yambaye kombati. Ariko ntabwo ibyo bikanguma mu mutwe ko ntuza n'ahandi nyuma wagenda agira. Ariko indirimbo ze indirimbo ye zenda zikunda kuntuza, ariko iyo zumva nyine kuri iriya nganzo ye nyine wumva iri hagati y'ikinyarwanda n'ibi bya vuba byaje. Hari n'abandi bagenda baririmba ko, ariko agenda barusha ni uko bivuga mu kinyarwanda cyiza cyane. ubwo ngubwo buriya ni nk'uko mbaye nk'indirimbo za Rugamba. Buriya mbese nabanje kuzikunda nk'indirimbo, nabanje kuzikunda nk'amagambo arimo aryoshye, ariko buhoro buhoro nazo kuzikunda nk'indirimbo. Ariko ubundi nabanje gukundamo amagambo ye arimo yahimbaga rwose, ukumva ni nk'umuvugo cyangwa igisigo, ku buryo niyo utakumva indirimbo wasoma ukumva igisigo. Rero ni kimwe nawe rero oya reka ariko ukumva icyo kinyarwanda cyiza kirimo nk'igisigo, noneho indirimbo ari hagati, nacyo gituma ari hagati y'abajene baririmba no hagati na melodi yacu ya kera. Urumva ariko hagakubitaramo kuko harimo n'abandi babigenda babigerageza. Buriya benda kuririmba bene ubwo buryo, bariya bacyusa n'abandi bose, ariko bakaburamo amagambo yawe meza y'ikinyarwanda kandi yenda nko kuba igisigo. Urumva kuntuza nicyo afite kiri diferent cyane. None ariko akanitonda ngira ngo umuntu uzambarira nabwo hene kuriya mwana cyangwa mubwira ngo ndamubwe nti haguruka ubu mwana nawe ukine nk'abandi. Yego n'ubundi hari igihe turagira
ukaza kuza kumuha impanuro ariko noneho ndashaka kugira ngo nkubaze iki ngiki abantu benshi baba muri politike banavuga abanyapolitike ntabwo bakunda kugaragaza amarangamutima yabo ku banyamuziki abo bishimira cyangwa se abo bakunda mu bunararibonye bwanyu mubona biterwa n'iki cyane cyane kugira ngo umuntu azemere gupfa kuvuga ngo bamutunze mikoro avuga turiya muhanzi ndamukunda ni gake cyane ntabwo se kumubwira ko mukunda oya mwebwe impamvu wenda mubona abenshi batabivuga mwebwe byo murabivuga ni nayo mpamvu twazanye urumva buriya sadepa hari ubwo harimo abantu bajya wenda nko muri politike kumva ari no definisa politike ko ari kumva seriye ibindi ntubibone ntabwo ari wegeye ngewe mbona ko politiki ni ubuzima bwose buriya no kurya ku isahane birimo politike ni ubuzima bwose niba hari abana baririmba kubavugirana icyo gituma ujya ubona hari ababyeyi barenda kumyica iyo bavuze bati abana abakobwa bambaye za mini siko kera ba kera bambaraga amashabure ya za mini kandi hejuru nta gihari nta kibambaye buriya ibyo ngubu bita ngo ni umuco umuco w'abagipadiri abapadiri baziye niba bashyizeho ibikanzu birebire niba bakubisemo kwambara hejuru ukikwiza buri ntabwo ari umuco wacu mu bya kinyarwanda ntabwo ariko byari bimeze anyway ariko iyo bimaze ko umuco bikemerwa gusa nuko narwanyaga nuko bumva ko bakavuga ngo kuko wambaye mini ngo ufite umuco wa kinyarwanda ntabwo ari byo umuco ni igisigara kuko kwambara nuko ngiye kuvuga ibibazo utabaje kwambara nkurikije rwose reka nyure muri za generasiyo guhera izacu maze imyaka 76 wenda ndabizi ubuzima nagiye munyuramo buriya bya mbere hari igihe cyacu abakobwa bambaraga tete mu mashuri bigeze munsi y'amavi urumva ko abapadiri bigisha kuntu bagendaga bigisha ariko abasigaye mu cyaro bagakenyera bakitera akabakenyera mu mwanya umwe bakagira n'amasunzu bari bategaga amasunzu n'abagabo cyera bategaga amasunzu ariko nyuma biza gushira bivaho ubwo urumva ko byavuyeho biriyeho noneho ngira ngo muri generasiyo yacu muri za generasiyo yacu n'umujeni nkamwe burya mini ziraza rwose mini zibanza kuyera zigera naho ziba ngufi cyane zigera nabyo bibaho nyuma birangiye hazaho ibindi bagiraga birebire bya max bakabyita max bigera ku birenge noneho birangiye bikageraho bigera ku mirenge bakacamo mirongo hano akagira cyangwa inyuma bakagira kuntu bigeraho bagira ipantaro bagira utupantaro zisanzwe bagongera bagira utupantaro tufata tukagera hasi burya izi zakora si bwo bwa mbere ziza nuko ubundi zazaga ari ipantaro zisanzwe wenda atari kora ifata ku ntoki none bageraho bambariye harizo bitaga mu gifaransa bazitaga pate de refa ariko nk'ariya muri Uganda babyitaga ntuza bell bottom bigira manuka ufashe nagira ngaha hasi bikaba binini cyane none bigira naho noneho bagira ipantaro binini cyane urumva neza za ntuza zagiye zigera n'izi za mini nizigaruka zahoze ubu ntibavuga ngo umuntu nta muco wagendaga unyuramo iyo ni forume umuco ni igisigara mbese wifasha ute imbere y'ababyeyi ugahita ababyeyi ushimishwe n'igihugu cyawe eho ni wo muco se nk'uyu mwana icyo mukunda nkunda ko araba ufite umuco wo kumva akunze ururimi rwe n'ikinyarwanda cye ubwo ni wo muco n'ubu yakwiyambara mini cyangwa ibindi ashaka ariko akumva akunze ikinyarwanda akumva akunze uwo muco we icyo kinyarwanda akumva ikimuryoheye nk'uko abivuga niwo muco yabikora yambaye mini yabikora yambaye bya bindi birebire yabikora akenyeye kuko ni igisigara muco si ibintu ugira ibi ni ibigenda bikagenda ariko icyo bigusigira inyuma nicyo muco
nibyo rero nashaka gusobanura ababyeyi benda kunyica ko navuze ko miniza ko mini ntacyo zitwaye yego ngira ngo yaragerageje kubisobanura neza n'icyo washaka kuvuga ubwo abantu bagisobanukiwe karari ibibazo bindi bibiri wibaza kuri Tito uyu munsi akuri iruhande ndagira ngo muze kuza kuganira ubwo wamumenye yamenyeho umugiye kuza wenda yabaje ati uwo muntu se mujye kureba niko ye babanje kwereka ifoto yanjye utaranda cyane namubonye kera nanjye nakumenye kera nkiri gatoya menye iby'urugamba rwo kubaka u Rwanda nkumva nza gusanga unganirire mbe mutware nkanjye unshikize narize nseka umunsi menya ko wankunze rutaremara uri rudatsikira bwiza rw'Imana uri rutagamburuzwa urumva ko muzi nakaririmbo kanje ahubwo reka tugasubiranemo kugira ngo ngafate nushaka tukabyine rutaremara uri rudatsikira bwiza rw'Imana kabeza ariyo ni keza wereka mbande ngo mazikiwe niyo wahimbye ikuje none ahangaha wari kumbaza nyine ngo nakumenye ryari reka imbazaiko rutaremara uri rudatsikira bwiza rw'Imana kabeho rutagamburuzwa ugenda uyifate uzahindirimbira kuri telefone ahubwo ndimo ndatangara sinzi ko iri buvemo ahubwo ugenda ugatunganye zakanyweze ku ntuza uzaza nzi ko karirimba nzi no kugahamiriza nzi no kugahamiriza kare agaciyemo kera narebaye mu itorero kera buriya rero nkunda niyo kureba abahamiriza n'abakobwa n'ababyina neza urumva rero ubwo nakoze ibintu nakoze iby'abazungu nakoze iby'abanyarwanda narabyitiranyije urumva ko nawe akuzi nari mubwiye nti ongera umuganiriza umubaze nk'ibindi bibazo n'ubundi umwibazaho no mu buzima busanzwe rero ndumva ibibazo ntafite byinshi icyo akora mfite kumushimira cyane ubundi nakumenye numva ngo umuvunyi mukuru iyo bari ukimenya n'ubwenge ngira ngo icyo harya yari muri ryari yari muri tronkome cyangwa yari muri 2000 na kangahe umuvunyi mukuru ubwo nagiye mu muvunyi mukuru mu 2003 irangira 2003 ntabwo nari nagatangira na primaire ahubwo wamenye narahavuye rero numvaga nyine ku makuru umuvunyi mukuru Tito Rutaremara kuko nageze muri 2011 nibwo nahavuye nza muri Sena ariko abaturage benshi baduhura bakomeza kunyita umuvunyi icyo nakubaza inshingano zitandukanye wagiye ugirira ku gihugu wazikuyemo iki wazigiyemo zitandukanye buriya muntu rero ibintu byose agenda akora bigenda bimwigisha cyambere icyo bimwigisha ubuzima busanzwe burya nka buriya n'abayobozi biga burya niho bigira nk'ubuzima busanzwe tuvuge kubona uko abantu mubana abantu ukorera ugira ute ko babitekereza ko bavuga bituma rero kuko buriya politiki ni ukurangiza ibibazo by'ubuzima busanzwe ntabwo ari ibindi byo hejuru bajya bavugana ngo barakora za politiki zo hejuru kurangiza ibibazo by'abantu by'ubuzima busanzwe aho rero nagiye nkora byahera wenda nk'uko dutangira twubaka RPF n'urwo rubyiruko mu mashuri politiki n'iki
ni kuko nawe secrétaire général wa RPF icyo gihe aba perezida bari bakiri ku rugamba rwo kiri mu ngabo abo twahuraga kuri weekend cyangwa haba ikibazo tugahura tukaganira ariko bari bagifite n'indi mirimo twe twari tubishinzwe umunsi ku wundi buryo babishinzwe umunsi ku wundi kuri dutangiye urugamba kuko baba bafite undi murimo bari bafatanyije imirimo ibiri nawe igihe nari kuri umwe rero kubana n'urwo rubyiruko kuba turi hamwe tugasangira twagiraga duke nangiye kuvuga ngo tukabara hamwe tukagendesha amaguru hamwe tugashakisha uko tubaho nk'ibyo ndibuka hari abantu bajyaga bagira njya mbona nuko bamaze gusaza nyine no mu butegetsi ubwo nza muri kampani nahagendeshaga amaguru icyambere kimwe nangaga kubyigana mu modoka zabaga zirimo za mabisi ariko si n'ibyo byonyine udufaranga tubaga dufite ari dukeya ubwo ntatumara nkagendesha amaguru n'umufuka wanjye nari mfite none hari abava nguriya nyamara ngo agira za dogiteri ngo none dore azapfa agenda ku muhanda ari wabivuze abituma abandi barabibwira n'ubundi tugeze intanga ni kwa kundi aticeceka yewe bigira ikibwira urumva rero ni nk'ibyo noneho tuje kuba ku rugamba nyine muri ibyo noneho ku rugamba ariko tuzuye winjiye mu gihugu ureba igihugu cyapfuye cyabaye nabi n'abantu bameze nabi kugira ngo umve mwongere mukiza murumva wajyaga hirya no hino mu bantu mu nkomere mu mpfubyi mu baturage mu mpunzi ibintu nk'ibyo ukumva uri hamwe n'abaturage bikanakwigisha icyo bashaka kakwigisha kwihangana kuko wahoraga ni wenda n'abababaye bakanakubwira nabi ariko kwiga kwihangana wenda n'abawe ureba abatonganya babindi ukarwana nawe uti nyamuneka kwihangana n'iki kureba ubundi ugasanga baba bicanyi bari aho ngaho ariko ukavuga uti no ntabwo twe twazanywe twe twaje gutanga ubuzima ntabwo twaje kwica bariya n'abicanyi mureke ubucamanza buzabakoreho cyangwa niba n'aba benshi tuzabagira imbabazi ariko ntabwo twazanywe no kwica kuko harimo bamvaga bashaka kugira ngo ntabwo kurwanya kwihorera twarwanya kwihorera urumva bigenda kwigisha bituma ugenda ukura no muri za emotions cyangwa emotion ukumva urakura iyo ukumva uba mature mbese wabonye nk'icyo kibazo wenda hari aho ubona ikibazo ugomba kurakara kugira ngo wereke uriya ko ari mu gikorwa kibi ariko hari aho utagomba kurakara kuko urakaye wakora ikibi kirenze cya kindi ugomba rero kugarira emotion zawe ukazikontorora hari abo zireka hari abo zigira ubwo nibwo uri ibyo rero bijya mu buzima bikakwigisha ubaye emotional mature ufite maturité émotionnelle ugomba kuyigira iri umuyobozi cyane cyane mu bibazo nk'ibyo abantu bene nibo bakwigisha kuri ibyo hanyuma rero tugere ahantu ibintu byinshi twagiye dukora mu nteko bari mu nteko ya mbere y'inzibacyuho ureba gutangira amategeko kurwana n'ibibazo byinshi biriho zintambara n'iki mbese kuko igihugu cyari kiri hasi rwose kugira ngo kizamuke ariko hari nk'inama twagize none ugasanga bijyana inama n'abantu babicanyi n'abishwe n'abandi n'abakera baparimuta n'abandi yo mu rugwiro mukajyamo mukabiganira ukagira ngo noneho mugeraho mu bemeza mukaganira kugira ngo dialogue ibe dialogue ni ibindi biba biruhanyije abantu bibwira ko byoroshye ariko biba biruhanyije kuko abantu baza bavuga umwe atashaka kureba n'undi ariko uzahabakura bamaze kujyamo bakaganira none ugasanga n'utugurupe tutangiye kwikora tw'abantu baganira umwe abaza ati ariko muhunze mwakoraga iki undi wenda yarasigaye mu Rwanda ati wese bite mukagenda muganira n'ibyo nyuma rero mwavuye ikintu nagiye niga
nayo ntuzabandikaga itegeko nshinga abo bari batubwiye mu rugwiro ko tugomba kwandika itegeko nshinga ariko ibitekerezo biturutse mu baturage bitari bya bindi itegeko nshinga bagira abo muri Afurika cyangwa no mu Rwanda bagiraga bazana aba expert b'i Burayi bakaza bakicara bakandikira itegeko nshinga bakabaha ubwo twamaze imyaka 3 n'igice tubijyamo tujya mu baturage tujya mu ahantu hose mu bahinzi mu dini mu midugudu tugenda twabanje kugira periode yo kubigisha demokarasi ni iki ibintu nk'ibyo mbese byo kugira ngo bagishe noneho tugenda tubabaza n'ibibazo n'ibindi tumara imyaka 3 n'igice noneho twabya bitekerezo tabaje twandika itegeko ariko baganiraga n'abandi ko hari ibibazo binini ibibazo rwose bagendaga buriya turi nka ruguru mu bantu muri none tuganira ku babaza tuti se hano mu Rwanda bajyaga bavuga yuko umuntu agomba kugira umugore umwe kandi twumvise kandi uko mugira abagore benshi ni ibiti abagabo bakagira ati abagore benshi bagashaka impamvu nyinshi bituma ku bagore ngo abagore ni bakeya tukabaza se ni bake se byo kugira ngo ni bake cyane ko bagenda babadura cyangwa abatiripura batoye none ati se ariko ubwo twabaranje kubigisha kuganira ko abantu bose bangana mu bitekerezo ko no tuganira nabo mbere tutise mumva ko twabanje kubisasira twiganira tugenda twana abantu ko bangana imbere y'amategeko abantu ko batekereza none ko tukagibaza se mwe mubana n'abagore mubona bagira utekereza atari mbere hari urugo usanga ahubwo umugore ari we ufite ibitekerezo byinshi kumva umugabo ari kubwiye ati rwose si yo muri mu mashuri mubona abana b'abahungu barusha abakobwa mu mashuri hari ababaswa hari abahanga ariko usanga mu mugore umukobwa akana ko se uhora abo wa mbere ubwo bemeye yuko umugore angana n'umugabo noneho tugejeje kuri icyo kintu dore tuti murumva byamye batoya bati rwose umugabo akwiye kugira abagore babiri kuki se abagabo n'abagore babiri defana none nibyo ko twavuze ko abantu bakwiye kungana se noneho n'abagore bagira abagabo babiri batoya none se kumwe mushaka kubigira ari kwisekera wumva uko bagenda bavuga mu masiramu ndibuka tujya kubiganira nabo hari ibibazo twagendaga tujya muri leta twagendaga twara ariko icyanshimishe mu baturage nyine icyo cyanyeretse yuko buriya abaturage ni abahanga cyane kurusha abantu twize burya ibyo twize ntabwo ari bwo buzima icyo twiga mu mashuri ni ukugukingurira ukaba uti iki ni ngishaka muri Japan nzakibona iki ni ngishaka muri Amerika nzakibona bene umuturage adafite uko kugufunga kwafungutse yo tubaza abaturage utari ko se ko tumaze imyaka 2-3 tuganira ku itegeko nshinga ni iki abaturage hano twagiye hose icyo kibazo twarakibaza mu baturage bakatuba bati itegeko nshinga ni nyababyeyi wenda iryo jambo ni muri izi matrice ndavuga wowe ushobora kuba urizi natwe turarizi uko yifite ahubwo nuko uzi ikinyarwanda cyinshi n'ikeneye kugira ati ni nyababyeyi niyo ibyara andi mategeko n'ibyara politiki z'igihugu n'ibindi urumva ko ari byo abahanga babimenye babizi reka rero tuzajye i Butare muri university fata inama y'abaprofeseri noneho tubabaza ati rwose turagira ngo tujye kwandika preambire yacu ya ntuza ijambo ry'ibanze tuzandikamo na definition y'itegeko nshinga itegeko nshinga ni iki turajya batura icyo kibazo twakiyumviye turicece cyane maze umuprofeseri yahaguruka ati Jean-Jacques Rousseau yavuze atya akavuga ibyo Jean-Jacques Rousseau yavuze unabaga ati Locke w'umwongereza yavuze atya Kennedy yavuze atya abahanga bose mbese abashinwa babivuze batya barangiza ati none se umuturagije mutubwira abo ngaba wowe uravuga iki
wavuze iki bakongera gasubira niho nasanze twarize nabi buriya twize nabi rwose ukumva umuturage yari guhaye straight undi yakugiremo byandi ko yabyize ukamaze si wowe ubwawe ari difference ibyo sinari mbizi nabaye surpris muri icyo gihe niho namenye ko ubwenge mu mashuri si bwo bwenge ntabwo ari ubwenge twagiye gukurayo ni ubuveritiri gusa twagiye kubona kudufungura amaso kugira ngo none niba dukeneye ubwenge bwaha tujye kubusakayo niba dukeneye bwahariya tujye kubushakayo ariko ibyo nabyumvise muri icyo gihe ariko ubundi nari nzi ko ndi umunyabwenge ntabwo nzi ko ndi umuswa cyane ubwo rero ni ibyo twagiye twigira ubwo ni ibyo hanyuma njya aho ngere mu muvunyi rero nyuma y'icyo nabaye imyaka 8 hanyuma ariko si 8 cyangwa ni 10 sinzi cyane tugiye muri 2003 irangira mbamo mu 11 kugira ngo ni 8 hanyuma uko rero aho twakurikiraga ibibazo by'abaturage bakuzanira ukamenya ariko bakuzana akaba n'ababeshya burya harimo bazi ubwenge no kugira kakubeshya ibibazo nk'ibyo ariko ukabimenya ukamenya ufite iyo maturité ya ntuza ya emotion nibwo yakubeshye handi mu burakari ukaba kubita n'urushyi ariko ukabicisha make kaza kubwo atari kurabeshya ukanamuseka ibyo wambazaga rero ibyo binyuzemo bashimishwa n'abana tega amatwi bundi kera wenda yumbaza uti barabajya bambaza bati sakundaga za musique ahubwo njye sinari nzi guhimba indirimbo nkawe ariko nari nzi gufatiza abandi nkashyiramo amagambo nka bya bindi nyabibonera abandi bafite amajwi meza babigira ngashyiramo amagambo nishakire niki wenda nkahimbaho akantu gatoya ariko nabyo ni ibintu nagize ujya hari age yo muri iyo ya adolescence ubikora yonza kubeka icyaje kubinyibutsa nuko ndi mu Bufaransa hari umuntu wanyandikiye twabanaga kera ngiye kubona umuntu yanyandikiye ati asubiramo indirimbo nayo narahimbye mvuga ngo kuko twari mu mpunzi iyo ntuza twayitaga nyana ya Nyakivara Nyakivara ni mu ntuza muri kayi impunzi yari aho ngaho hari aho nashyiraga ngo Nyanza nizabura ngo uzigire Paris mu murwa mwiza wa Faransa Nyanza nizabura uzigire Paris umurwa mwiza wa Faransa ni indi rukundi ubwo ni yabinyibutsaga ndaturika ndaseka nari mu Faransa kandi icyo gihe nari Paris rero kandi nsanga nabwo burya ko uri aho ngaho wigishwa na byinshi ari n'ubwo na Paris numva nta n'ikivuze ari ubushenzi ariko urumva ko kigenda numvaga kwara kataraboneka niwe winyandikiye ubwo yarahereye ku ndirimbo rero ariko nujya uno nahimbye ibyawe nk'ibyo by'intuza reka n'utuntu duke two muri adolescence wabona ikunze umukobwa ukamuririmba yego mbere yo kwenda akunze umusaza akamuririmba nako yagiriye imbabazi umusaza mbere yo kwenda nabonye umusaza umukunda nawe ati kamugira imbabazi yo kanyagwa mbere yo kwenda uza kuza kumugira inama no kuza kumubaza ibindi bibazo karari yavuze ko akunda indirimbo zawe zose byibura imwe muri zo imwe muri zo namuririmbira ahubwo si ubwo ntayo yibuka ngo nimuririmbire ntabwo titire zazo nzimenye hari izo uririmba werekana ko abantu bose bakwiye kubabarira hari iziririmba z'umutekano
ziririmba ahubwo rero biriya mpamvu ngenda mu mutwe hagenda hagaruka ziriya za image ugenda ukora urumva ko ndemye ukundi haza amashusho urumva ko ndemye ukundi noneho n'amagambo nkagenda nibuka ko wagiye ugira mu magambo urumva kuko ntabwo nzifata ngo ndirimbe burya indirimbo uyifata yuko nawe wongeye kwisubiramo kabiri gatatu noneho ukayifata ukajya uririmba hari indirimbo zanjye zose ndazikunda naziremba itoranya imwe nagawusohoye hari iyo nasohoye mbere yitwa Gira Neza iravuga ngo Gira Neza ndayizi ngayiririmba yaririmbye indirimbo ndayikunda gukora neza aragahundwa impundu wamuganise bitunaniza iki ko ariyo yahya duhora dupfusa uzagire neza wigendere iby'isi n'ibanga ritaziguye uzagire neza wigendere ineza izagusangiye imbere. iyo ngiyo ariko yo nari nyizi izo mbere zose kuko hari ubwo nagiye kuri ntuza za YouTube ziriho ngenda nzumva zose ngenda nzumva zose gusa nyine kuko uhera ku ya mbere ukagera ku ya kabiri ntabwo nongeye gusubiramo nongeye impere ku ya mbere birumvikana cyangwa burya indirimbo kugira ngo umenye nuko igira ukongera ukayishyiramo nk'inshuro enye eshanu nagize ibyago rero nzimenya yarazikoze ngenda nshyiramo narangiza ubwo mbagaramye no kuri ngashyira ku yindi bityo zikagera yego nari ndimo mvuga ko noneho yari yakubajije ubwo niwe wari ugezweho mu kumuganiriza cyangwa kumubaza kuri ubu buhanzi bwe cyangwa se n'ibitekerezo reka mbanze mubaze ubuhanzi ujya kuhanga indirimbo bikuzamo hari ugutekereza utereka njye kureba kuri iki gice noneho nshakishe ndebe ko nyiririmba cyangwa nibiba bije ubundi abaririmbyi cyangwa abahimbyi duhimba mu buryo butandukanye ariko akenshi duhimba bitewe n'ibyo tubona n'ibyo tubamo n'ubuzima kuko akenshi umuhanzi avuga ibimuzamo cyane ibintu bikunda kumuzamo kuko nk'ubu ntabwo nshobora guhimba nk'umuntu wenda utuye muri Swaziland wenda ngo we wamuhimbira nteko kutamuzi ni urugero nk'umuntu utuye nko muri Swaziland utazi wenda ngo u Rwanda ni rwiza rusarute ntashobora kuririmba sangwa Rwanda ibyiza ibintu nk'ibyo ariko akenshi njyewe indirimbo ngira zinzamo njya kumva nk'ubu nk'iyi Rutaremara ibije muri indirimbo yanjye ndabara nyikwishyuza rero cyangwa nugerayo iraba wibagiwe ntabwo indirimbo ijemo ntabwo kwibagirwa nuko rero indirimbo akenshi nuko nguko ziza ariko njyewe nizera ko abantu bizera ibintu bitandukanye ubwo ni muri mood ngira ngo ibirimo situwasiyo wagezemo uburyo burimo nabwo bugira ingaruka ku buryo uhimba yego kuko nk'isamaza bariya baririmbyi baririmbiye ku rugamba cyane isamaza imitari buri isamaza n'imitari bari biburayi buri burya bwa mbere imitari bari hamwe isamaza ndabakunda cyane ariko tugeze ku rugamba dutangiye urugamba bicamo ibice ndetse ni nanjye woheje njya kubareba ariko noneho imitari ikomeza uko ariko isamaza kuko wagira ngo bahimbire urugamba ibyo babonye babyohereze no ku rugamba isamaza bigeraho n'imitari ariko ko nakomeza ubwo ibyo navugaga nk'ubwo nabo bahimbaga bikurikije icyo bari guhimbira impamvu uburyo ziri kubazamo ntabwo kirya gihe bari guhita bahimba ngo yoyo ibintu nk'ibi nyine by'aka kanya gutya ni uko nguko noneho rero kubera ko tutaza gukora ikiganiro cy'umunsi wose ndashaka ko aza kuza gutangira kukugira inama umuziki wa Karasira urawukurikira urawukunda uraza kumugira inama ariko noneho ndahera kuri Clarisse wasuye Honorable gukunda
cyane ndetse aranabigaragaza aranabivuga ati indirimbo zawe ndazireba zose. Niki kintu wamubwira nk'umuntu ukunda ibihangano byawe? ikintu namubwira ntabwo nakimubwiriza no kuri kamera, nakimubwira nyine mudahari, ariko icya rusange namusabira umugisha, reka mvuge ntikarame nyine, karambe, ukomeze ubere abantu bose mwiza nyine nk'ukuntu nanjye umbereye mwiza, ugakunda ibihangano byanjye. Buriya bidutera ishema cyane kumva ko ibintu uhimbye hari abantu babikunze, hari abantu babihaye agaciro, biradushimisha cyane. Rero ndashimiye cyane. Hanyuma wenda arakugira inama, agira n'inama n'abandi bahanzi muri rusange. Ikibazo mfite cyane ngiye kukubaza, hari umwe mu bahanzi b'abanyarwanda nkunda cyane, nkunda abahanzi benshi b'abanyarwanda ariko ndamukunda cyane, ntabwo akiriho. Nzi ko ushobora kuba umuziho ukuntu, nifuza ko nyine niba hari ikintu umuziho wenda wamubwiraho. Kamariza, mbese Kamariza, ihangane umbwire Kamariza, mbese Kamariza ubwa mbere Kamariza nabanje kumenya tutaratangira urugamba, ariko ndi ni Burayi, bituruka ku ndirimbo ze yaririmbaga, hari abari barazizanye, ngira ngo arakiri na mutoya cyane iki gihe, arakiri mutoya, tuzumva baramubwira kamudekiriva, mbese umwe ari ubu ngubu wamuvugaga ni muramu wanjye, twabanaga mu Geneva, yari afite indirimbo ze tukazikunda, kazumva ariko nkazumva nyine umuntu atarazimenya neza. Noneho tugiriye urugamba turavuga tuti ibyo ari byo ku rugamba tugomba gukoresha ni na ari zacu, indirimbo ni poezi n'ibindi, ariko tugashyiraho troupe. Buriya twagiye dushyiraho za troupe zibyina, ziririmba ahantu hose, tukaringa RPF yose kubikora guhera muri za 80 ubu ngubu, ngo zijyeho byose hirya no hino aho babaga bari mu mabranche mu Burundi, Burayi n'ahandi. Noneho no kugira ngo zizagire zifashe urugamba, ariko icyo gihe noneho tushaka kugira ngo dushyireho itorero rya RPF nyine ku rwego rwo hejuru, duhamagara bakamariza bo ba Yohana, ba Mariya Yohana bariya, ba Masamba buriya n'abari abandi bari hamwe, ba Mukantabana, ba Muyango bagumye i Burayi, bari i Burayi, ntabwo bari abaje ku rugamba, bagumye Muyango yakomeje kuririmba mu mitari i Burayi. Ahubwo uwo twari dufite twabohereje ujya kubigisha guhamiriza, yari no ku rugamba, twari tumuzi, turamuhamagara aza mu ndahemuka z'iyo intoza, noneho tubohereza ujya kubigisha guhamiriza abo i Burayi bari imitari n'abandi. Araza aragaruka, ageze na hariya yarapfuye. Kamariza rero nibwo yaje tutaratangira n'urugamba, noneho mu ndahemuka tangira twarabanye rero, kuko izo groupe nako niyo bazigendagamo, naga mpari mbashakire cyangombwa n'iki byose, kuko twaga dufite ubuzima bubi n'iki ariko rero tukaba icyambere twabanaga ko banyuraga no political school bakayizamo, twaga turi hamwe muri political school bakaririmba bakora n'ibindi. Kamariza rero ubwo niho namwanye twabanye, none tubana no ku rugamba, ariko nyine bari mu ndahemuka baririmbira hirya no hino aho bifuje, muri Tanzania barabifuje, muri Uganda n'ahandi. Iyo troupe ya Kamariza niho muzi, turi ku rugamba yabaga niyo wanjye muri Ntuza, aho nari ntuye. Ubwo rero wenda bambaza uti yarameze ati Kamariza ni umuhanzi, byaranantangaje icyo gihe, kuko icyo gihe twari buriya hari uko
mu Rwanda hari igihe cya mbere biretse guhera muri za 70 kujyana hejuru mbere mu Rwanda burya abapadiri hakuntu bajyaga indirimbo zose bagize ugasanga bararirimba indirimbo z'ahandi bagashyiramo ikinyarwanda gusa nanjye nuko nagiraga ugasanga badahimba ngo bahimbe bagashyiramo ijwi reka mwereke ubu hari indirimbo mujya muririmba insetse uriya Masamba ajya yiririmba ngo buriya mama shenge ngiyo ndibuka twaririmbaga turabaje twiga nigaga muri Saint Andre hariya ariko burya ntabwo ari y'u Rwanda ni imwe nationale y'Abongereza bahimbye ahubwo burya bintere intuza Abongereza bagira ngo iki umva tureba nk'indirimbo yacu ya imwe nationale hari abadage bayiririmba muri kabare n'ahandi yarishyiriyemo amajwi yabo n'iki buriya rero biransetsa iyo bigeze nabwo igituma misetsa kera ntabwo byansetsaga yaje misetsa turi i Burayi tugeze kujya mu modoka nabo b'imitari n'abandi muri bisi tugeze aho ngira ngo sinzi aho tugeze turizihirwa turaririmba turirimbye hari indirimbo za kera bagiraga turirimbye abirigi bari barimo barahaguruka ntuza tunayihagaze barasohoka bose muri iyo ntuza bahungaho twari turi turashoboye ariyo kugira umwana aratubwira ngo umuntu tuti avuga ati muraririmba indirimbo zo kwa Hitler ni ibintu kuko kuzizana ukura handi ntumenye bakuye baririmba bagumbura kuririmba ibya Hitler wabishyizemo amagambo yawe oya biri ya musique allemand germanique ariko nayigira ntuza buriya ziriya ndirimbo zigenda zihimba hariho musique germanique nk'iriya imwe nationale y'ikinyarwanda cyane musique germanique kumva zigira bya ni kwita bityo nyine cyangwa undi bahimba kugira biza kugira niho nabimenye njya burya ndeba barimo turimo ubwo twajyaga turimba iyo mama darling twaditaga na darling tutazi n'icyo ari cyo mama darling mama burya byari darling ntitumenye icyo ari cyo mama darling ni burya ni mama darling ni nka darling mama darling ni mama oya rero ubundi twajyaga tubiririmba rero niga no muri Saint Andre tukabiririmba dusho ku ntoki ariko niyo darling ntumenye ko ari darling namenye nuko ari namenye icyongereza ariko ikibabaje nuko ari indirimbo nationale y'Abongereza ntabwo nk'Abongereza hari bumva bageze nubwo ari abantu batirwa bita ku bintu kandi abanyarwanda baragiye bahinduramo ariko burya ni yabo kuno ugasanga rero basanga abanyarwanda abenshi batahimba ntuza wenda akabona yahirimbwe kera akongera akagenda yihinduraho gatoya buriya nkaba Masamba niko byari bibona n'abandi kumenya Kamariza rero niwe wenyine wahimbaga muzike ye n'injyana ye igintuza niwe nabonye 100% yari umuhanzi compositeur n'abandi rwose bagera ku ntuza niko uko byantangaje kuko ubwo gihe nari naramenyereye ko abantu bagenda ba plagiat kundi bagira kunuza umuntu nabonye nyuma yaho muri za 80 uko abapadiri bahinduye none abantu bakajya bahimba zika ariko nabwo ukasanga bahimba zika kuri ntuza musique Gregori ntuza germanique nk'iyo ngiye ariko nibura bagahimba mbere kera nta byahimbwaga bajyaga bazana ibintu nk'ibyo yigisha abantu nabi igihe cyacu n'abakurikiyeho n'abandi basanga bagenda bahimba wenda indirimbo za kera za mbere y'ubukoroni bagashyiramo ibintu cyangwa nk'izo z'Abongereza n'ibindi ibyo byanyiraga nuko mutabizi kera hari indirimbo buriya buri ni nk'ubu ngubu nyango barafite buri kipe yagiraga indirimbo yayo hari indirimbo twakundaga rero yantuza y'abakinnyi b'umupira Gasogi buriya yari hari abandi kantuza ihari aho i Nyanza
uvuye i Nyanza uzakomeza ku Gasoro. Hari umutware hari yarafite yigeze kurera abantu b'abasore abashyira hamwe rwose bamenya n'umupira akajya yagira indirimbo yabo rero ntuza mwe basore bo ku Gasoro ukagira ngo nibyo bahimbye ngeze buriya nsanga ari indirimbo y'Abahorande Mure zifataga bagacomekamo amagambo yabo ugasanga ni ibyo noneho gushishura niho byavuye burya barashishuraga bose burya bose ariko umuntu utarashishuraga rero indirimbo ryayo amateka y'Abanyarwanda burya gushishura byazanywe n'abapadiri nibo batangiye gushishura ko indirimbo ariko na ziriya ndirimbo izi ndirimbo z'abaporoso n'abandi burya barashishura kubashyira mu Kinyarwanda ariko wagera i Londres ugasanga baririmba mu Cyongereza fata buriya nk'ubwo izi ndirimbo za mbere za kera zo kuri Noye haravutse umwana burya niko Irene burya ni Burayi niko aririmba mu Bashinwa niko aririmba kuvuga kwa Yesu kwagenze gute nayo nayumvishe mu Cyongereza burya rero none nicyo nabivugira niwe nabonye mu ndirimbo ze zose harimo n'abandi wenda bahimbe zabo ariko wenda ubundi bagahimba bakafona ntuze injyana hariya wenda bakayihinduraho gake igahinduka ariko barahereye aho ngaho Kamariza yaricaraga agahimba ibye yayifite injyana ye in fact nta nuko yabashobora kugira ngo ashishure nkuko mu bivuga irya jambo sinarindizi nyumvise vuba aha ngaha nta nubwo ari mu bambere mbyumbanye niba babimbwiraga yari umuntu uhimba agafata gitari akahimba indirimbo yayiyumvishemo akayihimba ari umuhanzi niwe rero wa mbere mu Banyarwanda nabonye wahangaga abantu buriya abantu abarugamba barahamba ariko rugamba sikigeze sinari muzi n'abandi wenda bagiye bahanga kandi uretse guhanga indirimbo ze noneho agahanga na muziki itashingiye ku wenda bindi yari umuhanzi kuko twabanyira kaba umuntu uganira usetsa wishima yagize Imana arigendera twarageze mu Rwanda icyo yifuzaga kurwanira u Rwanda hari ikindi niba warumbarije birahagije byatumye njye muri byinshi mbabare narondogoye nta kibazo rwose kuzaga kubimenya hari icyanyuma se wamubaza kugira ngo uze kumugira inama nyuma y'aho ngaho icyo nakamubaje yabivuze yabisobanuye neza ariko yabivuze n'icyo najyana muzanye nyuma yaho uvuye muri ya ntuza biya mugabo gufashaga ntuza buriya procureur Alain nyine yari mu kurarinda bari kunumvise ubivuga uti no haraho ndi ibyo nkora mfite uko mbikora n'uburyo udashaka no kubivuga neza reka birekera aho ngaho ariko nabyumvise cyane rwose sishaka kwirwa kubaza iyo nama batugize abanyamakuru nibyo byiza mwihuriye mukaganira nta kibazo hari nuko tuganira ku ntuza kuri televiziyo wende iyo twiganira hano twajya kuvuga n'ibindi birenze cyane yego hanyuma wenda nagira ngo ugire inama Clarisse uretse na Clarisse gusa n'abandi bahanzi benshi bashobora kureba ikiganiro icyo reka mbanze mpere kuki ingorane nyine abahanzi bafite buriya ubuhanzi nuko buba bushaka kubona sponsoring kugira ngo babone uko bakomeza guhanga noneho babone ko n'indirimbo zabo bagenda bazikuza zibone noneho uretse na sponsoring noneho zikabona na marché zikagurwa ngira ngo bafite ingorane ko marché yacu ari ntoya y'Abanyarwanda wenda buriza za cassette cyangwa zumva cyangwa zumva kuri ntuza kuko uretse n'ibyo hari harabaye plagiat nyinshi ku ndirimbo bazihanga zikagenda zigahera ko
abantu ugasanga abantu barazicuranga hirya no hino abandi nyine ziba zibya ntacyo zamuhaye kugira ngo wenda hari uko mwabonye noneho kuri za YouTube n'ahandi wenda hari niba hari ikigenda kibasigaraho simbizi arumva nk'ibyo cyambere kugira marché iri nini ya mu ndirimbo ngorane rero nk'abahanzi nk'aba Clarisse bafite muzike w'ikinyarwanda yagize rwose w'ikinyarwanda ushobora kutajya nko no muri East Africa ngo ujye n'ahandi keretse babonye ukundi babikora kugira ngo bikore za instrument z'abandi abashaka hirya n'ubundi mu Burayi n'ukundi se ariko urumva ko bafite iyo problem kugira ngo wenda marketing no handi hirya i Burayi naho iyo marketing i Burayi usanga wenda bitwe n'abanyarwanda n'abandi cyangwa n'abarundi bitarenga bafite umuco bazi ikinyarwanda ukumva bitagira ku ntuza izo ni ingorane bafite ubwo nizo ngorane mvuga kutagira sponsoring ntibagire marché nini ntaba mu abandi muri hari abahimba nyine ndirimbo bajya muri muzika zisanzwe zo hanze ndetse n'abantu bagiye bashyiramo icyongereza kugira ngo bagire bakavanga ukabona bavanga indimi kugira ngo zigende zumvikana zimenyerwa zikora hose nabyo nibyo bishobora kuba opening wenda bajya Dar es Salaam ugakoramo uzajya Japan akaba yakora ariko icyo gihe rero kuko aho ngaho ni competition very high kandi uri hamwe n'abamaze kugira izina muri byo kandi wenda bafite na sponsoring nini noneho bakagira n'iyo marché nini yambaye ni ingorane abahanzi bacu bafite urambwira uti wajya no muri muzika buriya muzika ya rap yatangiye ndi i Burayi nibwo yajeho urumva ni ntuza ni nka rebellion no kwiribera abantu ubuzima uko busanzwe cyane cyane muri Amerika abantu ubuzima uko busanzwe badafite avenir batagize bakigira ariko n'ahandi no mu bindi bihugu uko ugasanga abarene babyakije noneho wenda baresista kuri za tradition zisanzwe zibafunga zigira bite n'abacu rero bayigiyemo ariko cyo sanze nkunda nubwo wenda nka muzika si nta kimbye nka muzika ariko icyo sanze nkunda nuko ujye ukabona harimo ubigira nka rap kabiririmba kabijyamo noneho gakubitamo ikinyarwanda kumva yashyizemo za poème parce je n'avais surpris sinzi ni nawe umukobwa numvise numva ko yikubisemo yashyizemo ikinyarwanda cyiza cya poésie igira kumva rero nabyo kumbura ubikundiye icyo kuntuza abandi bakabibavuga bati barica umuco wacu ariko ushobora kujya kuzuriza umuco wacu muri rap igihe ushyizemo poemu y'ikinyarwanda cyangwa ukavuga ubuzima bw'u Rwanda bw'abanyarwanda murimo bishobora gukora kandi bikaba byiza ko kuririmba umuco wari kuririmba indirimbo imeze gutya ntabwo ari byo n'indi byose niyo rap rwose mbese burya irimo nziza cyo none urangira kugenda utega amatwi harimo abagenda bavuga kumva ina urapa nyine bundi ni ntuza ni urumva ni n'abanyamerika ubona ni poésie irimo ya resistance ya rebellion igenda bigira ko ntuza ariko abantu bacu mbere babanje kuyifata nkaho ari ritme ntabwo ari ritme niyo n'ayo magambo agira yenye mbese n'uburiya nk'amagambo
bw'ubumari muri ntuza muri reggae nubwo reggae ari indirimbo bwayo ariko harimo amagambo ya resistance yawe igenda arimo ndetse arushije ari deep kurusha mwenda reggae bwayo nubwo reggae yari type ya musique na type ya dance kunoza ubwo rero byose bikoze ushobora kwinjiza mu muco wacu ukayiyo ni form iriya ni form ni umwambaro rap ni umwambaro ariko ntuza ushobora gushyiramo n'umuco mu buzima bw'abanyarwanda ubishyira muri iyo ritme kuko ari ritme ya nyamwe ibyo nibyo nagira inama ababikora ko bagenda babikora n'izindi zose babahimbye nubwo babihimba mu cyongereza bakahimba mu cyongereza muri ntuza muri poème menetse kumva poème umwana avuga u Rwanda rwacu ruvuga mu nza muri poème ye intuza poetry y'icyongereza ariko araruvuga u Rwanda n'iriya misozi n'iriya bintuza ubu kumva n'intuza n'u Rwanda rwose ko ari rwiza ibintu byarangiye turekeraho oya n'ubundi tuganije ku musozo bahera ngo ahubwo ijambo rya nyuma dusoza niwe mushyitsi niyo mpamvu nari kuvuga kugira ngo tuze kuva kuri kamera wenda ibindi byishimo bize gukurikiraho ijambo rya nyuma ku badukurikiye ndetse n'abakubonye uburyo honorable yakwishimiye yanaduhaye ikaze natwe turamushimiye cyane by'umwihariko Isibo TV hanyuma nawe ijambo rya nyuma ntabwo ari ijambo rya nyuma ni ijambo rya nyuma ryo muri iki kiganiro n'ubundi niho navugaga ntabwo ari mu buzima icyo navuga ndabashimiye cyane nishimiye guhura namwe n'iby'igiciro cyinshi kandi Imana ikomeze ubaho umugisha bishoboje yego soza neza umutamurika mwe noneho tuze kutuvanaho kamera rero iyo ngiye kuririmba indirimbo zanjye reka nkuririmbire ya Kamarese dore rero twahoze tuvuga mbura iyo mpitamo kuko zose nzikunda agasusuruko karasesekaye ngiye gusura umwana nkunda ubu ni umwana nkunda cyangwa ni umuntu umusaza nkunda umusaza ugukunda nawe n'urwererane ni gutekereza ibintu mbwe bikanzetsa bwizihiye amaso yarambonekeye muri televiziyo arampumuriza umura nta handi nakubonekeye ndabizi yego mwakoze cyane kutwakira mwakoze kunzanira Karasira Clarisse najyaga mwumva mbonye no muri za YouTube no kuri televiziyo yewe no mu ndirimbo namubonye ariko rero kugira ngo aze rwose ikindi gihe azaze mbizi namwiteguye mwakire neza nk'umwana mu rugo nta n'utuzi namuhaye nta n'abantu bahari nta kibazo murakoze cyane rero yego namwe mwe mwakoze rwose kumuzanira nimwe nkwiye gushima nkashima na Clarisse niba babimubwiye cyese mwamuzanye mutamubwiye aho mugiye nawe araza babimbwiye ariko nyine bya ko yemeye kuza iwanjye kureba ariko wenda niba buriya hari ubwo umuntu agira amavugo ntagira amaroro wenda ajyaga nyumva ati mbese wenda ushobora kujya bagenda avuga ati mbese wa muntu najyaga numva n'uri ariko merci ma fille merci aussi namwe rero abanyamakuru rwose mwamuzaniye mwakoze cyane ni surprise nziza mbonye ni surprise y'intuza duhagurutse dutangira urugamba urumva ni surprise nziza umumaye murakoze cyane rero tuganiye ku musozi